cy'uko data yaje gupfa mu ntambara, mama nawe ajya gushaka umugabo mu Mutara, n'ubu niho aba. Tubura umuntu utuvuganira inzu isambu ya data ibakoma imidugudu, ntihagire icyo badakora, twari turi abana, nta nubwo bari kutwubakira. Icyo kintu gihoraho, umwe yabaga yaba ku mubyeyi n'umwe, n'undi akaba ku wundi. Urumva twabaye intatane nyine bitewe n'ikibazo twahuye nacyo. Ariko mu rugo nari ncumbikiwe n'umugabo bita Sukuru i Mayange, aza kugurisha ahantu nabaga ku maroge. Umudamu ubu niwe watsindiye ibyo bintu. Ndavuga nti reka ngaruke ahantu navukiye, aba ariho njya kuruhira, mfite abana 8. Inka mituweli. Ahantu navukiye nibura bazamugana kuko bantumvikanye. Ndaza mu manywa y'isibo, ndamubaza nti hari ahantu ko mbona haba barara haba iki? Ntabwo nagera nkatunganya inzu bari barakuyemo amadirishya, ubwo nagiye nubakamo amatafari inyuma kuko nta madirishya yabagamo. Ndagenda habagamo baraneyemo bagiye mbikora nk'amezi 2, isuku ndayibona, umudamu abamo yari ikikijwe n'ibihuru, abantu barahazi, ndabikora mbamo. Haciye nk'amezi nk'atatu uyu mudamu araza, nta kibazo twagiranye, abana. Ejo bundi nza gusanga nkeneye mu rugo nembyaye impanga, umukobwa n'umuhungu. Avuga ngo umudamu ashobora kuba agiye gucana, nkacana buje supanete igafatwa, abana bagashya, madamu ntabimenye, akajya gushiduka yahiye nta kizimya. Uyu mumama tuvugana yuko ampumuro mu 11,000 kugira ngo ampumurire murara wuma. Sinzi ukuntu ejo bundi rero Bene wanyu nawe damu hariya nawe ni haba. Ariko urumva twebwe twaje kujya muri tuno duce twahozeho kera, iyi ngiyi ngo yubatswe nyuma, yubakwa n'abantu bakoraga ibintu, tuba mu zahozeho kera, Abanyarwanda bakomeje babamo kuva intambara irangiye, yagiye itwikirwamo abantu benshi. Iyo naje niberamo, ndazikora, amadirishya nabagamo ndayubaka, mwahareba, nzana amatafari ndayabumba, amadirishya nyagurisha amatafari, njyamo n'umuryango wanjye. Rero umuriro mwahaye amafaranga 11,000, sinzi ikintu yapfuye n'umudamu, sinzi nimba yaramusabye umunyu, sinzi icyo bapfuye, atakubwunyusa umurozi nimba nkunyuye umunyu bapfa utuntu turi aho, umuriro awukupa atambwira ati ngiye kugukupira umuriro. Urumva twatashye tuzi ko tugiye gucana dutanye birangiye. Ubwo tujya muri icyo kintu, Imana iza kubishyira mu nama, baradufasha. Abo bantu bose bari bahari twari twayihoraho. Ni imwe mukoresha? Ni imwe dukoresha, zari zesitaye. Urumva aho njye mba baraje, marine zirahafi, n'ubundi babuze uko bayinjiramo, we niwe wasigaye imbere z'indi nsinga ziragaragara, baraziciye, zari zesitaye, wowe urazizi, mwese murabizi. Biza kumvikana kugira ngo nongere njya kugura insinga, ndabona nesitara bundi bushya kugira ngo mbone umuriro. Ejo rero sinzi ukuntu byari bigenze, igihe w'isibo z'Imana yandikira mu nama njyanama, baravuga ati umugabo genda umusubize umuriro. Ibyo bintu arabyemera, kugeza hano arabyanga. Ejo bundi njya mu kagari, nabo bamuha kofikasiyo, araza, baramubwira ati genda umuhe umuriro, umugabo nta kindi kibazo. Kugeza umunsi ntabwo aramuha umuriro, ni ikibazo. Reka nawe bamuhe umwanya nawe. Aho uvuga ngo nk'uko yabivuze inzu za leta bose nta ntekereza ko nta Terekesha amaso. inzu za leta ziri aho babamo.